Hahirwa umugaragu w'inyangamugayo, Imana izamushinga umuryango wayo. Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo mu Ivanjili ntagatifu uko yanditswe na Matayo. Nuko Yakobo abyara Yosefu umugabo wa Mariya, ari we wabyaye Yesu witwa Kristo. Dore uko Yesu Kristo yavutse. Nyina Mariya yari yarasabwe na Yosefu, mu gihe batari abana aza gusama inda ku bubasha bwa Roho Mutagatifu. Yosefu umugabo we wari intungane kandi utashakaga kumuteza urubwa, yigira inama yo kumusezerera rwihishwa. Igihe yari akibizirikana, umumarayika wa Nyagasani amubonekera mu nzozi aramubwira ati: Yosefu mwana wa Dawudi, witinya kuzana umugeni wawe Mariya, kuko yasamye ku bubasha bwa Roho Mutagatifu. Azabyara umwana, uzamwite Yesu, kuko ari uzakiza umuryango w'ibyaha byawo. Yosefu akangutse abigenza uko umumarayika wa Nyagasani yamutegetse. Iyo ni Ivanjili ntagatifu. Bavandimwe, none Kiliziya umubyeyi wacu yaduhaye guhimbaza umunsi mukuru, umunsi mukuru ukomeye wa Yosefu Mutagatifu, umugabo wa Bikira Mariya. Tuzirikana ku masomo matagatifu tumaze kumva, isengesho ry'ikoraniro twumvise, ndetse muze no gukurikira cyane interuro y'Ukarisitiya y'uyu munsi. Tubona Yosefu Mutagatifu batubwiramo imigenzo ye myinshi itandukanye. Umugabo w'indahemuka, intungane, umuntu witonda, umurinzi w'iyobera ry'ugucungurwa kwa bene muntu. Ibyo byose ni amagambo ari muri liturijiya y'uyu munsi yatuma tuzirikana ku migenzo ya Yosefu, natwe twamwigiraho. Ariko by'umwihariko umugenzo wa Yosefu dusanga mu Ivanjili y'uyu munsi tumaze kumva, nshaka no kugarukaho cyane, ni umugenzo wo kuzirikana mu mutima, nakwita vertu d'interiorité. Yosefu ni umugabo usenga akazirikana cyane mu mutima we. Yosefu ni umugabo utega amatwi y'umutima, yinjira ikambere muri we, akaba ariho ahurira n'Imana. Ibyo bigaragazwa n'uburyo batubwira Ivanjili y'uyu munsi ya Matayo yakoresheje, yatubwiye ku buryo yahuye n'Imana, uburyo bw'inzozi ndetse n'umumarayika. Mu mateka y'ugucungurwa kwacu, iyo bavuga umumarayika bakavuga ko yasuye umuntu cyangwa se yasuye abantu, aba ari uburyo bwo kugaragaza ko Imana iri rwagati mu mateka yabo, ko Imana igendana nabo, ko Imana ihari. Tubona kenshi muri Bibiliya bakoresha
iryo umumarayika bashaka kuvuga ko yagendereye abantu ariko kuko Imana arundi wundi Imana ikaba ikomeye umuntu akaba tatinyuka kuyivuga cyangwa se ngatinyuke kuyihangara kugira ngo bayivuge bakoresha umumarayika ariko mu byukuri ni nyagasani ubwe babashaka kuvuga naho inzozi mu byanditswe bitagatifu bisobanura ko iyo mana nyine yigaragaza mu buryo bw'ibanga mu ndiba y'umutima ikambere muri twebwe aho bibiliya yita mu mutima aho ni Imana igenderera muntu ikamuhishurira umugambi wayo ikamuhishurira kandi igisobanuro cy'amateka y'ubuzima bwe n'impamvu y'ukubaho kwe aho ni Imana iduha kumenya icyerekezo cy'amateka y'ibintu biba kuri iyi si aho kandi ikambere muri twebwe ni Imana igiranira natwe isezerano niho Yosefu yamenye umugambi w'Imana wo kutwoherereza umucunguzi nkuko babitubwira mu ivanjiri ya none witinya kuzana umugeni wawe Maria hanyuma Imana igakomeza imumenyesha umugambi wayo muri yo ndiba y'umutima wacu kandi ni Imana ivubura ukwemera ikagukuza buhoro buhoro mbese nkuko twabyumvise mu isomo rya kabiri niho Aburahamu yahuriye n'Imana agira ukwemera ahuye nayo mu ngendo ze nk'umushumba wagendaga yishakashakira urwuri cyangwa nanone nkuko yo Dawudi twumvise mu isomo rya mbere yagiriye ikizere umuhanuzi Natani amuhanuriye isezerano ry'Imana mu mutima wacu rero aho niho havuba kukwemera Yosefu nawe yagize ukwemera Imana imusuye mu mutima we mu buzima bwe bwa buri munsi muri Palestine kwemera rero niko gutuma ubwenge bushobora kwakira no gusobanukirwa n'umugambi w'Imana uko kwemera kandi kugatuma Yosefu yemera kubwira Imana yego akakira ubutumwa Imana imuhaye uko kwemera kugatuma yumvira Imana kandi binyuze muri uko kwemera nyine Imana ikafata amateka yose ya Yosefu iyuzuza binyuze muri iyo yego ya Yosefu Imana yuzuza umugambi wayo imuha inshingano zikomeye cyane zo kwinjiza mu gisekuruza cya Dawudi Yesu Kristo umwana wayo uje kuducungura bavandimwe rero umuhamagaro ni igisubizo cy'ukwemera duha Imana tukinjira mu mugambi wayo igahamagara buri wese n'amateka ye amateka ye bwite urugendo rwe bwite yakoze uko rwaba rumeze kose byose Imana irabifata ayo mateka yacu ikayahindura ukundi kubera umugambi wayo wo kuducungura nyamara muri iki gihe hari ibintu byatubuza guhura n'Imana mu mutima wacu idutegereje kugira ngo igirane natwe isezerano kandi igirire isi yose isezerano mbizirikana natekereje ku bikoko hari ibikoko ariko by'ibihimbano bita red dragon biba mu mateka ya kera ibikoko bimeze nk'ibiyoka cyangwa se bifi binini bifite amababa bikaba ari ibikoko biteye ubwoba hanyuma abakunda kureba amafilime ya kera barabibona byabaga biri ahantu ku muryango
w'ubuvumo ariko ahantu biri hakaba hari ubukungu bukomeye cyane nka zahabu bakabihuza rero n'abantu b'intwari kugira ngo bizage uzagere kuri iyo zahabu bikagusaba guhangana n'icyo gikoko uyu munsi rero hari ibyo bidarago natwe bishobora gutuma tutinjira mu mutima wacu nagerageje kuzirikana ibidarago bitatu ariko hari byinshi icya mbere no gushakashakira imana muri science na technology umuntu w'uyu munsi yibwira yuko yajya muri laboratoire yakora ubushakashatsi utandukanye akaba yavumbura imana cyangwa se muri uko gukora ubushakashatsi butandukanye akaba yamenya icyerekezo cy'ubuzima bwa muntu ntabwo ari aho ngaho nubwo siyansi na tekinoloji ari byiza bituma dutera imbere ariko rwose ntabwo ariho tuzashakira imana nta nubwo ariho tuzashakira icyerekezo cy'ubuzima bwacu biradusaba gutsinda iyo drago kugira ngo twinjire mu mutima wacu ni mu ndiba y'umutima wacu niho tuzabasha guhurira n'Imana no kubona icyerekezo cy'ubuzima bwacu igikoko cya kabiri kitambika ku mutima wacu kigatuma tutabasha guhura kuhahurira n'Imana ni igikoko nise ndigabo cyo gikoko cyo kumva ko umuntu yishoboye mu mateka y'umuryango w'Imana tubona kakenshi Imana ikoresha abantu kugira ngo yuzuze umugambi wayo ariko ikibazo gikomeye nuko umuntu ageraho aho kugira ngo abone ko ari Imana yabikoze akabona ko ari we wabikoze hanyuma akabyiyitirira kwigira ni byiza gufata ubuzima bwacu mu biganza byacu ni byiza ariko tubushyira mu tubufata neza tukabuyikerekezo neza iyo tubanje kumenya uwabuduhaye ntabwo rero twamenya uwabuduhaye tudatsinze icyo gikoko cyandigabo ngo twinjire mu mutima wacu igikoko cya gatatu kitubuza kwinjira mu mutima wacu ni igikoko cyo kumva kuhugira mu byo kwishimisha ibiri sensible gusa byo kwishimisha no kwinezeza by'amaranga mutima bituma umuntu areremba hejuru aho ngaho gusa ntiyinjire mu ndiba y'umutima we ibijyana urusaku rwinshi twumva ibiturangaza nka telefone radio n'urundi rusaku rwinshi twumva amakuru twumva hirya no hino atuma tuba muri ibyo ngibyo imitungo kujya mu bishimisha umubiri bitandukanye umuntu akareremba aho ngaho gusa yibwira ko ariho hari isoko y'umunezero icyo gikoko nacyo rero gituma tutinjira mu mutima wacu kugira ngo tuhahurire n'Imana Yosefu mutagatifu umugabo wa Bikira Mariya duhimbaza uyu munsi adusabire tubashe gutsinda ibyo bikoko ibyo bidarago bitubuza kwinjira mu mutima wacu aho Imana idutegereje kugira ngo igirane natwe isezerano kugira ngo yuzuze umugambi wayo uyu munsi